Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kiristo umwami wacu kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu hano kuri televiziyo Just in Time ikorera kuri internet ariko igihe kizanagera hari dukore nk'izindi televiziyo zose zisanzwe uko ubushobozi buzaboneka uko uko Imana izabishima niko bizagenda ariko ntabwo byari kutubuza kuvuga cyangwa se gutangira gutangaza inkuru ya Yesu Kristo twamenye gukora ko ibyuma bitaraboneka kubera ko tutarabona ubushobozi ubwo bushobozi aho buzabonekera Imana nibishima niyo televiziyo izaba yitwa gutyo idakorera kuri internet genda tuzava kuri internet tube twakorera n'ahandi tujye twakora nk'uko n'izindi televiziyo zose zikora ariko igihe nyine tuci kuri internet abaza kuri internet ndabizi ko atari bose abantu benshi nta bushobozi bafite bwo kuba baza kuri internet bisaba amafaranga bisaba ubumenyi abenshi badafite ariko abashobora kugera kuri internet nibura bakwiriye kubwirwa ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi bw'umwimerere butari bwa bundi buvangavanze butari bwa bundi burimo ibitekerezo by'abantu butari bwa bundi burimo imyigishirize y'idini nubwango n'ubutumwa bw'umwimerere sibyo Bibiliya iravuga ngo ngo twubakire ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi intumwa n'abahanuzi ntabwo bagiraga idini ryaryo ryose nyamara Satani mu mugambi ukomeye yashinze yatumye amadini abaho hanyuma buri dini ryose riyobya abantu ukwaryo buri ryose rikayobya hanyuma abantu bayoberwa aho bajya naho batajya kugeza aho abantu bavuga bati no bitese bishoboka bite ko abantu bose bavuga ko bajya mu ijuru batavuga rumwe badasokoza kimwe batambara kimwe batarya ibintu bimwe kandi bose bakavuga ko basenga Imana nyine uwo ni umugambi wa Satani no kugira ngo abantu nyine bahere mu murungabangabo bakomeze barindagire ariko hari umucyo waje mu isi muri Yohana nyine igice cya mbere aravuga ngo uwo muri we harimo ubugingo sibyo kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu bavuga Yesu Kristo we jambo ry'Imana rizima ritavugwa mu idini kuko na Yesu nta dini yagiraga intumwa za Yesu nta dini zigeze zigira n'abigishwa ba Yesu rero twese abana b'Imana ntabwo dukwiriye kuba nta ruhande dufata nta ruhande dukwiriye kuba tubarizwamo ntabwo twakomye kuba tubarizwa mu idini ryaryo byose ntabwo twakwango nyine turi netre ku kijyanye n'amadini Just in Time niyo ngiyo muri aka kanya rero tugiye kuganira iki twihuse tujye kuganira ni gute umuntu akizwa abenshi bakunda kwibaza ngo nakora iki kugira ngo nkizwe mbese gukizwa ni iki kuko buri dini ryose nyine rifite uko rivuga gukizwa ariko gukizwa ni kumwe kuko n'agakiza ni kamwe niba amadini ari menshi abantu bakabakizwa mu buryo butandukanye n'udukiza tukaba ari twinshi bivuze yuko ibyo byose nta na kimwe cy'ukuri gihari imana ni imwe n'abayisenga akwiye kuyisenga kimwe Yesu Kristo ni umwe n'abamuvuga bakwiye kumuvuga kimwe yego bivuga ngo ni gute umuntu yakizwa bigeze kubaza Yesu rwose amaze ati imirimo y'Imana ni iyihe ngo tuyikore abantu bari tayari gukorera Imana abantu mu gihe cya Yesu bari tayari n'uyu munsi wa none abantu mu madini bari tayari gukorera Imana ariko ikibazo ni kimwe nta dini na rimwe ryiteguye kubabwiza ukuri icyo akwiriye gukorera Imana icyo ari cyo kuko abantu baramutse babimenye amadini yose ahita afunga imiryango uwo munsi hagize umunyedini uhishurirwa akamenya umurimo w'Imana uwo ari wo sibyo nk'uko Yesu awuvuga akabibwira abayoboke be iryo dini we ubwe yaba agize gute yabarira arishenye yaba rirangije
sibyo ariko abanyedini ntago bashaka ko nuko kuri kumenyekana Yesu mu byo bamureze yuko bigeze kumuratira ubwiza bw'urusengero rwari rwubakitse ntago bizaze ndizubatswe nibiti n'inkarakara n'ibiki byose bizaze ndizigwira abantu abazisengera ngo ya urusengero rw'Yerusalemu rwari rwubatswe rwari rutatswe rwari bari bararwitayeho kabisa rwari rwubatswe n'abantu babakire apana nta myenda yari irimo none insengero z'uyu munsi none mu Rwanda ziranzeze zose tubona zose basike baturisha inshuro zirenze eshanu urumva kugira ngo hakunde haboneka amafaranga yo kwishyura za banki zo kumwenda watswe bagiye kubakira Imana iyo Mana yubakira ariko nyirwo rusengero rwa Yerusalemu rwari perfect sibyo rwari rusengero rwubakitse Yesu arababwira ati urunguru na rusenya nka rwubaka mu minsi itatu ndetse yabwiye abigishwa arabwira ati urunguru ntawe nari mwiza asigaye rigeretse ku kurindi ariko abanyedini ntabwo byabashimishije kugezaho babifata nyine n'icyo cyo bakitira ikirego nyamara se Yesu wavuze ko azarusenya zaka atarushenye yararushenye da yararushenye kuko yavuga umubiri we kujya ngo tubone ubugingo umwe ukinyije hera waratabutse nk'ikimenyetso kigaragaza yuko ibitambo birangiye ariko barawudoze barakomeza bagira gute baratamba n'uyu munsi wa none abantu baracyatamba guhera ku basilamu kugeza ku bakirisitu bose baracyatamba abasilamu baratamba bagatumira abakirisitu bagasangira abakirisitu bagatamba bagatumira abasilamu bagasangira sibyo kubera ko ntabwo bemera yuko umwenda wacitse watabutsemo kabiri sibyo n'urusengero rwarasenyutse ariko barongera barubaka sibyo barakomeza barubaka ndetse kugeza n'uno munsi wa none n'ubu ngubu harimo amateraniro n'ubu ngubu harimo ibitaramo by'amakorali bigamije kugira ngo bakore fundraising zo kubaka insengero ariko nta muntu Yesu yigeze atuma kubaka urusengero ntawe izo mana zindi bubakira ntabwo nzizi niho bazizi ariko Imana y'ukuri ntabwo yubakirwa Imana y'ukuri nta yaremye ijuru n'isi ntabwo ikorerwa n'amaboko y'abantu nkigira iki cyena icya kabiri ntabwo yubakirwa ntabwo mu nsengero zubatswe n'abantu sibyo niko kuri kandi n'amagambo ya Bibiliya yabivuze n'amagambo ya Bibiliya ntabwo ari ibintu mpimbye rero ni gute umuntu bamubaje Yesu bati ni iyihe mirimo twakora Yesu rwose yahise abasubiza ku buryo bwihuse arababwira ati umurimo w'Imana ni uyu umwe kwizera uwo yatumye ubundi ukikorera imirimo yawe ugakora ibiguteza imbere sibyo ubundi ukikorera ibigira gute ibiguteza imbere none abantu baretse kuko gukora ibibateza imbere ngo bagiye gukorera Imana ubwo ni ubuyobe abantu ntabwo bakiba mu ngo zabo ngo baba mu nzu y'Imana abantu ntabwo bakita ku bagore babo ntabwo bakita ku bashakanye ntabwo bakita ku bana babo ngo barimo bagira gute ngo barakorere Imana ni ubuyobe ariko noneho aka kanya hejuru y'icyo ngicyo Yesu yavuze ati umurimo w'Imana n'uyu nguyu nuko mwizera uwo yatumye kwizera rero bigusunikira ku kindi kintu kwizera gusunikira ku gukizwa kwizera Yesu Kristo bigusunikira ku gukizwa gukizwa gute gukizwa gute mu Baroma abaroma igice cya 10 murongo wa 9 haravuga ngo ni watuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami kwatura akanwa kawe ko Yesu ari umwami ukizeza mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa urumva uburyo bwo gukizwa buroroshye nta mafaranga bakwaka nta mwanya wawe bakwaka nta gihe cyawe bakwaka ntabwo bagusaba kureka ibyo ukunda
sibyo nuko atuza kanwa kawe yuko Yesu ari umwami sibyo ariko si ukubivuga gutyo gusa uko birwa babiririmba ariko bibiri ravuga ngo ubu bwoko bunshimisha iminwa gusa ariko imitima ikamba kuri hanyuma kugira ngo hatazaba icyo ngicyo rero uwanditse aravuze avuga ngo ukizera mu mutima wawe ntabwo kwivugisha umunwa gusa nuko aturako Yesu ari umwami ariko bivuye mu mundi bayo mutima sibyo yuko Imana yamuzuye uzakiza Yesu uvugwa mu idini ntabwo ari Yesu wazuze ni Yesu ukora imirimo n'ibitangaza ni Yesu ukiza indwara ni Yesu utanga urubyaro ni Yesu utanga amazu ni Yesu utanga amamodoka ni Yesu wagenze hejuru y'amazi ni Yesu wapfuye akaba ababaye cyane ni Yesu bavugisha umunwa ariko Yesu wazutse akiza ibyaha yego ndavuze ngo Yesu wazutse akiza ibyaha aho abantu bagikora ibyaha na bataramenya Yesu wazutse na batemera muzuko wa Yesu niba abandi nyine birirwa bari babyina indirimbo zivuga ngo ngo bategereje Mesiya na batemera ko Mesiya yaje haje Yesu wikorera ibitangaza gusa ubaha imyenda ubaha imyambaro ubaha imyambaro n'imyenda banza ari kimwe ubaha amazu ubaha ibiki byose ubaha iby'isi ariko ubugingo barabukorera ubugingo baracyabukorera kugeza aho umuntu agitanga kimwe mu icumi kugira ngo azabone ubugingo kugeza aho umuntu acyubaka urusengero kugira ngo azabone ubugingo kugeza aho umuntu akora imirimo iriya yose idini rivuga kugira ngo azabone ubugingo kubera iki kubera ko atizera ko Yesu yazutse ariko noneho iyo batura rero Yesu watura uyu munsi aka kanya ndashaka ko wowe ubwawe buri muntu wese ku giti cye yibaza Yesu avugwa ariko ubundi uvuze yumumbuye akantu kawe ugiye kuvuga Yesu uvuga Yesu wuhe abenshi uyu munsi none kose bafite Yesu bavuga Yesu cyane ariko ni Yesu ugira ati ni Yesu wadukishije indwara z'umubiri n'ubundi igihe kizagira mupfi umunsi wawe nugera uzapfa ni Yesu utanga urubyaro ariko ndakumenyesha ko n'indaya zibyara ndakumenyesha yuko hari benshi bababyara batanga bashaka urumva ni Yesu ukora bya bindi byo mu isi ni Yesu utanga inzu ni Yesu utanga ibyo kurya ni Yesu utanga biriya ababifite bose ntabwo ababifite ndetse bafite byinshi ndetse byiza urahamanya nanjye yuko abo ngabo bazi neza yuko ntaho bihuriye n'Imana ntaho bihuriye n'iby'agakiza sibyo kuko ibyo mu idini birirwa barata Yesu birirwa bavuga ko ari gukora biriya sibyo abafite biriya bavuga ko ari Yesu bibakorera kandi ku bwinshi sibyo ndetse ari byiza cyane kurushaho ntabwo bizera na Yesu n'ariko bavuga Yesu sibyo akino kawe kakagombye kuba katura ko Yesu ari umwami ariko uyu munsi wa none mu idini birwa bagaragaza ko Satani ari we mwami w'isi kandi azutse yaravuze ngo nahawe ubutware mu ijuru n'umwe no mu isi ariko mu idini ntabwo babyize mu idini amadini yose azi yuko Satani ngo ari we ugitwara isi Satani ntabwo gitwara isi mu Yohana 12 31 haranditse ngo Yesu niwe wabivuze urumva ubu urubanza rw'abisi rurasohoye umutware w'abisi abaye igicibwa Satani yaraneshejwe ariko mu idini ntabwo babyemera mu idini ntabwo babyemera n'ikimenye imenye iyo batuye iyo barimo kwatura bavuga Yesu uzasanga bahamagara Yesu ngo aze kubafasha mu ntambara barimo na Satani uzasanga nanone mu rwambere rwa Yohana igice cya gatatu havuga ngo kuko uwo ngo yerekanwe kumaraho imirimo yose ya Satani kumaraho ibyaha urumva ariko bo mu idini bahora barwana n'ibyaha ndetse ibyaha niyo mpamvu nyamukuru yo kubaho kw'amadini niyo mpamvu nyamukuru yo kubaho kw'amadini hari umusatari w'ibyaha nta madini yabaho
Hano mutsata ariho ibyo amadini mu idini bita ibyaha. Nta dini ryabaho. Kubera amadini ariho ni ikimenyetso cyuko batemera ko Yesu nuko batemera umurimo wa Yesu, nuko batemera Yesu ukiza ibyaha. Mesiya. Kiristo. Sibyo. Wibaze rero iyo uvuze Yesu uvuga Yesu ukiza ibyaha. Cyangwa uvuga Yesu ukora ibindi byose nyamara ukirimo kurwana n'ibyaha. Nyamara ukibona nk'umunyabyaha. Nyamara nubwo ugiye kwihana ibyaha. Ugasanga abantu buri munsi isengesho ryose ribamo kwihana ibyaha. Niba mukihana ibyaha nuko mutigeze mumenya Yesu ukiza ibyaha. Yego, kandi ntabwo mumenyera mu idini. Rwose uko niko kuri. Ntabwo mumenyera mu idini. Mu byahishuwe igice cya 13:11. Murongo wa 11. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Urumva? Idini rigaragara nk'iri rigaragara nk'umwana w'intama. Rigaragara nk'irimo gutwara abantu mu ijuru. Rigaragara nk'irimo kwigisha abantu ibyerekeranye n'Imana, ibivuga Imana. Ariko ivuga nk'ikiyoka. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka. Iyo yo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama. Ivuga nk'ikiyoka. Ikiyoka ni Satani. Sibyo? Ikiyoka ni Satani. Iyi nyamaswa iva mu gitaka ni idini. Yesu yari yarababwiye arababwira ngo nge naje mu izina rya data ntimwanyizera ntimwanyemera ariko uzaza hanyu banjye mu izina rye muzamwemera. Nusuba ibyahishuwe igice cya 12 urabona ko urahabona ibyo kuvuka kwa Yesu. Ego ikiyoka n'umugore n'urubyaro rw'umugore. Sibyo? Icyo kiyoka twibukiranye ko nako urubyaro rw'umugore ni Kiristo. Niwe wagombaga kuza akamera umutwe w'ikiyoka ariyo Satani. Sibyo? Nyuma y'aho ngaho rero abataramwizeye batangirana n'ikintu cyitwa inyamaswa ya mbere ari iyi ngiyi ituruka mu gitaka. Sibyo? Iya kabiri ituruka mu mazi. Hari turuka mu gitaka ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama ariko ivuga nk'ikiyoka. Iya kabiri ituruka mu mazi. Sibyo? Iya kabiri ituruka mu mazi ariko iyo noneho izana kandi gashya. Sibyo? Ituruka mu nyanja niyo ya mbere. Ituruka mu nyanja niyo ya mbere. Ituruka mu gitaka niyo ya kabiri. Zose nizimu mu byukuri. Kuko zose zisoza ubutumwa bw'ikiyoka. Ntakagire ujya hari abavuga ngo twebwe turaba Gatolika, twebwe turaba Protesta, twebwe turaba abakene baki, abo waba uri bo bose. Byanze bikunze uri buri dini ryose rifite aho rihuriye n'izi nyamaswa ari ebyiri. Swat niva mu gitaka, swat niva mu nyanja. Kandi abantu bakomeje kuzikurikira ari benshi cyane. Ku murongo wa 5 yingi yavuye mu nyanja ngo ihabwa kano kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no gukura no kurama ngo imare amezi 42. Sinshaka kujya muri ibintu by'ubuhanuzi rwose. Sibyo? Gusa mu gice cya 14, mu gice cya 13,
Iyi yavuye mu gitaka ifite amahembe nk'umwana w'intama ariko ikavuga nk'ikiyoka sibyo n'ubundi bigaragara yuko itera bose kurongo 16 itera bose aboroheje nabo n'abakomeye n'abatunzi n'abakene nabo umudendezo n'abimbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo sibyo aha niho ubwenge buri ufite ubwenge abari uwo mubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'iki w'umuntu kuko ari umubare w'iki w'umuntu Magana 336 ni umubare w'umuntu amadini yashinzwe n'abantu nta dini na rimwe rishingwa n'imana nta na rimwe nta dini na rimwe ryashinzwe na kirisitu nta na rimwe intumwa za yesu nta dini na rimwe zigeze zishinga uko ari 12 hoya niyo intumwa za yesu ziba arizo zashinze amadini tuba dufite amadini 12 gusa ariko mu isi hamaze kugira amadini arenga 70,000 sibyo nyamara bayobejwe n'iki nusoma neza urusange ari imirimo n'ibitangaza bakoraga bakora abantu bayomeje kuyobywa n'imirimo n'ibitangaza byo mu madini uburyo cyo bakomeza kubizeza ibitangaza sibyo ariko Pawulo yaravuze ngo nta gitangaza kirimo ko na Satani ubwe yigira nka marayika w'umucyo kugira ngo ayobye benshi Amadini akomeje kwigira nka marayika akomeje kwigira nk'abakozi b'Imana biyitira ko ari abakozi b'Imana kandi babizi neza yuko ntaho bahuriye n'Imana batanayizi Amadini yose mwari mumenyereye abazaho bavuga ko abanyedini baza bapinga abandi ariko genda kubwira ngo amadini yose reka turebe ahandi Yesu turimo turavuga icyo kwatura amadini agaragara nk'umwana w'intama agaragara nk'avuga kirisitu Yesu yaravuze muri Matayo 24:4 mwirinde hatagira ubayobye kuko abiyitirira kirisitu bazaza ari benshi abiyitirira izina ryanjye bazaza ari benshi bayobye benshi Murongo 11 akavuga ngo n'abahanuzi benshi b'inyoma bazaduka bayobye benshi ariko bibabwiye bitaraba niba babwira ngo bigende gutya ntimuzabikore niba babwira mu bisome niba babwira kujya mu buta ntimuzajyayo mu bisome ijambo ubutayu biratangaje imyaka rimaze ryanditse muri Bibiliya nyamara uyu munsi wa none abantu bakarimo kuyobera mu kintu kitwa ubutayu abantu bakabashiriye mu kintu kitwa ubutayu ngo bajya gushaka y'Imana nta mana iba mu butayu nta mana iba mu nsengero zira zubatswe n'abantu no ni ubuyobe bibiliya bivuze kera Yesu aravuze ati mbibabwiye bitaraba okay rero muri Luka sibyo iyo uvuze Yesu ukora biriya byose ariko arahise akavuga ati abanyabyaha nimuhaguruke tubasengere sibyo nabo bagahaguruka ari wowe basengera ari n'abariya bakiyumvamo ubunyabyaha ko ari abanyabyaha sibyo muwamuhakanye muwamuhamije imbere y'abantu n'isi yose ko mutemera Yesu ko akiza ibyaha mutemera Yesu ukiza ibyaha mwemera Yesu mwizera Yesu wandi ukora ibindi byose ariko udakiza ibyaha Nukuvuga rero iriya mirimo yindi yose n'abademoni bayikora icyo badashobora gukora ni ugukiza ibyaha umwihariko wa Yesu Kirisito ni ugukiza ibyaha niho atandukanye na ba Yesu wo muri filime niho atandukanye na ba Yesu bagenda hejuru y'amazi niho atandukanye na ba Yesu babandi batanga urubyaro babandi batanga amazu n'amamodoka nabiriya nabe ni wajya bayaguha nanjye wampa amafaranga nabiguha biba bigurwa amafaranga Luka 16:15 soreze hano arababwira ati
mwebwe mukunda kwigira abakiranutsi imbere y'abantu ariko Imana izi imitima yanyu kuko icyogejwe imbere y'abantu ari ikizira mu maso y'Imana Matayo 10:32 Umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu nanjye nzamuhamiriza imbere ya data mu ijuru Niba wirirwa uvuga uhamya Yesu ukora biriya byose ariko warangiza uti mpaguruke mwihane ibyaha mpaguruke tubasengere sibyo urimo urahakana Yesu Kiristo urimo uramuhakana pe sibyo umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu ndetse niyo urimo gukora ibyaha urimo guhakana Yesu umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu nanjye nzamuhamiriza imbere ya data uri mu ijuru ariko uzanyihakanira imbere y'abantu wese nanjye nzamwihakanira imbere ya data uri mu ijuru Yesu ati kuri uwo munsi nzaberurira mbabwire ngo nimuva aho ndi sinigeze kubamenya mwankozi zibi mwe nabameze bate nabirwa bakora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu nirwa biruka na badaimoni mu izina rya Yesu Mbese azabwira gutyo tekereze mbese uri umuhamya wa Yesu ukiza ibyaha mbese waturira izina rya Yesu imbere y'abantu Yesu ukiza ibyaha ariko Yesu ni Kiristo kuri wowe Yesu ni Kiristo kuri wowe myandi magambo Yesu ni umukiza kuri wowe utari ugukukiza indwara utari ugukukiza ibyaha bibazo byose ahubwo yagukijije ibyaha wabihamya cyangwa uracyabikora niba ukibikora uhamya ko Yesu nta atigeze aza uhamya yuko Yesu atigeze aza Imana tugire neza tumenye kwatura Yesu kiza ibyaha kugira ngo natwe dukizwe mu izina rya Yesu amen